Niko sha, uri umwana cyangwa uri igisana? Aha utararungwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Utaragenda wabunuje, ubukahise bwagucikiyeho, utabona nawe kujya ku muteri, nibwo uzaha agaciro icyo kiyede. Yego ko Mana Nyagasani watanze umwana wawe Yesu Kristo ku musaraba Golgotha, akitangira ab'isi bose. Niko sha, uri umwana cyangwa uri igisana? Ese wararezwe cyangwa warororwa? Urabona uranyara hejuru aka kageni, ruswa nta kumenaho amazi. Amazi ahubwo mushyiremo imiyaga. Byo ndavuga ngo umuntu wamushyiremo imiyaga, ngo se wumva nkumenya hasi tugashuka nk'uguye mu nda y'izuba. Uri kuvuga ibingana, wazajya tuzi ukagabanya urwuma rwawe nk'urw'ingurube. Uretse gutekereza hafi nka dendo, hari umuntu wari wabona warangije primaire, secondaire na kaminuza wirirwa yikorera amabuye ya rubanda? Aha utararungwa agaramye agira ngo ijuru riri hafi. Utaragenda wabunuje, ubukahise bwagucikiyeho, utabona nawe kujya ku muteri, nibwo uzaha agaciro icyo kiyede. Aha rubanda nyine, cyo kuza uzagira kuri iyo nshinga yo kuba uzajya umbabarira ushyiraho akadomo, kuko ntabwo urabona umuntu wibye ngakubitwa kubitwa koko byenda byo gupfa hariho ijisho rimwe nk'imbogo. Umva sha, vaho tugenda ugabanya ibintu bya mama waraye aho ngaho. Ariko se nta nubwo twagenda tunambaye zino nshabari? Reba nkawe ukuntu wambaye. Reka twinyabye mu nzu, duteremo utwenda, maze tugende tubatubure tunasa neza. Kare kose. Aha gasikira inshuti yanjye, urabizi byenda ibyo kuzana umutwe wawe uremereye. Iyi deal nyifite ku mutima, maze amajoro arenga 3 nyitekerezaho. Urabizi neza ko ushaka kumenya umujinya wa se akoma ku mabuno ya nyina. Uraramutse uyishe, ndakwica mbere yo kuyipa, urumva? Kandi ikindi, ugomba no gutebeza neza, tukagenda tumeze nk'abayobozi, kuko turagenda tumeze nk'abayobozi bari kurwanya COVID-19. Rero jewe muvu abizi ko ntawe kibona igitagatifu ku mamesa. Iyi deal usibye no kuyitekerezaho, ngewe nyitekereza no kukurusha. Ngewe indi ku mutima, iri ku mpyiko, ku ibihaha, ku gapipi no ku mabyi. Yesu we, twatinze. Wumva se? Iyi tugenda unyura. Sha, ese inzara ni ikiraro twongera umwuka se w'abateye cyangwa ngo niyo mu mazi? Wareka n'iki ishaka iki ngiki aricyo bita gutega zigatimbirizana. Inyuze Ifu. Ubwenge bwawe ari buke nk'ubw'umwana w'igitambambuga, nk'ubwo ibyo mufuka ubizanye gute muri iyi business? Aha reka ibyo ngibyo tubyihorere by'amafuka, ahubwo reka twigire mu kazi, ndabona wambere aje. Sha, amandazi uburyo kubwira iwanyu ujyanye kuko amafaranga yataye. Ariko gasiki, ndabona uno mushinga we waduhombeye pe. Uduhombera washoyemo iki? Ushobora mu ibyo ngibyo reka tubyihorere, ahubwo nahindutse kandi gatekerezo. Umva mwana, igitekerezo nanjye kukubwira ni iki ngiki. Urabona muri ino minsi abantu abashomeri ni benshi, twese turabibona, kandi twabakoramo akazi, urumva? Wege guma aha ngaha, ujye ubwira abantu ko hari hepfo haba bari gutanga akazi, sibyo? Ujye uhita umurangira aze mwe tumutubure. None se wumva se ngo ujya kuri ako kazi rero? Ariko gasiki, nanjye nta bwenge yagiye atagira u Rwanda, harya aho ngaho harimo iki? Reka da, gasiki, wampaye kuko akabana nkamwe, ubundi urarwo urakura urarenga aho ngaho. Mwasonye wowe ufite imyaka 50 n'ingano, njyewe mfite imyaka 75 gusa, numva nyine nakeneye kurya ngo nkure. Aha reka nigendere da. Nkagenda hacira ko bakarani zashaka ari umugwa zashaka cyane kurakanze. Aha n'agato kava ku iguye kampfe kukarya. Umuntu. Wateye umutwe n'imodoka cyacishe feri, habaye? Ahora n'iki sha? Nahereye mu gitondo shaka akazi, none do ntakabuze. Akazi? Akazi nyine. Humura, urwaye nanjye Imana yumvishe gusenga kwawe. Harya warangije yisumbuye? Gira uti na kaminuza ahubwo. Wicaye hariya hepfo, inzu nziza uri bubone nyine z'umujyi. Sister, uvuga ukajya. Ahora neza, ndi gushaka akazi. Ahubwo se nkubaze, ni ahantu wanshakira akazira muri zino karitsiye? Ukabona umuntu ukunda kuraba akazi, tujya kuri kiriya gipangu cyiza, umuntu ukahari urasanga hari n'abandi benshi bari gushaka akazi, ubutumwa bwatakugutanga. Ashaka ko mbona ureba urukerereza nkumaze ibyumweru 2 atarya, ucunze icyanga. Yesu! Iyo ncuze ntibikureba, waha iminota 2 gusa ukaba wamvuye mu maso. Ibyo tubyihorere. Niko se kado, nta hantu wandangira akazi muri iyi karitsiye? Aho ibyo nibyo bashaka, ahubwo ko njye n'umubare bari gutanga akazi nibyo kukakira ubundi nza nkubwire. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Witwa nde? Uragenzwa n'iki? Nitwa Binyuguri, narinje gusaba akazi. Niko bino, wize iki muri segonderi? Biology. Wize biology. What is photosynthesis? Photosynthesis, iyo ndayizi, naranayitsindaga mu ishuri. Ni uburyo nyine twakoreshaga dufotora ibishanga, imisozi, ibigega bimwe batera ku mazu, urumva? Noneho tukabikora twifashishije senta. Harya ngo witwa nde sha? Binyuguri. Sha, iso nta kwanga kuba bakwita nabi, ahubwo ari kukwita binyugunyugu ukajya wirirwa utaratamba mu kirere nk'umusazi. Harya sha, ufite amafaranga angahe? Amafaranga, usibye akabibiriya nitwaje, nta mafaranga ntayo. Kora, niba mfite amafaranga 500 mama yarampaye ngo mutangire muri ke, niba unyijeje akazi ntayaguha nuko. Nta mafaranga y'umunyagara abaho koko. Nayo ngayo reka nyakenyere, ubundi sinari nzi ko ari buze. Mpereza aho ushakaga. Murakoze, ariko kuri condition, ahangaha iyo uje kwaka akazi uri umusore wishyura amafaranga 500 kugira ngo uzakore ikizamini. Ni ukuvuga ngo igitsina gore cyo iki gitanga ibidusu 50 mu masegonda 5, tukamuhereza na promotion yo kugira ngo tumusengere azatsinde ikizamini neza. Ni ukuvuga ngo rero sohoka uba ugiye hanze gato, utegereze isaha y'ikizamini, banguka wicare aho ngaho ku murongo. Injira. Bite byawe, mukobwa mwiza? Byiza. Witwa Reza? Nitwa Kanyana. Witwa Kanyana. Kanyana kavuga ku isi. Kanyana, urifuza iki se? Ushaka akazi. Wize iki muri segonderi, Kanyana? Nize imibare. Wize imibare. Wize imibare. Egera hino nyine, egera hino mubarire uburyo akazi kagenda. Wize imibare muri segonderi. Ndabona koko rwose usa n'uwize n'imibare. Wize imibare rwose. Rero Kanyana, uje gusaba akazi hano muri iyi kampani yacu, umukobwa atanga ibibizo 50 mu masegonda 5, umukobwa atanga ibibizo 50 mu masegonda 5 yonyine, tukanamuhereza poromosiyo, tumwohereza mu cyumba tuba dufitemo pasiteri mwiza cyane rwose, ku buryo amusengera akazapasinga ikizamini neza, hari tike imanuka Shyorongi. Ku basore bishyura amafaranga 500 yonyine kugira ngo bazabashe kwiyandikisha, bazakore ikizami. Urumva rero, genda hariya mu cyumba, pasiteri agusengere kugira ngo uze kugira ute, uze gukora ikizamini neza. Banguka rwose, banguka, cyangwa iki, cyangwa iki, cyangwa wihute, cyangwa wihute rwose. Akana kankicira umwaku, ndabona kakiri na gato, wasanga ari n'agasugi. Sisi, tubaye iki ko mbona utagwiyambitse? Ariko wajya ureba ibikureba, ibyabaye birakureba. Wajya ureba ibikureba, bitakureba ukareba hasi. Igendere rata, ejo uzaze gukora ikizamini nta kibazo. Kuko amavuta y'Uwiteka kuri we, amavuta y'Uwiteka kuri we rwose. Ejo uzaze gukora ikizamini. Sha. Ase gasiki, ko ndi kubona uza wahagirana nk'ushijwe. Ushijwe n'iki? N'agace. Kandi tugiye muri ibyo byo kuvuga ngo musika na musikaramero. Ibyo tubyihorere, mbwira icyari kikwahagije. Sha, none ndakuze icyo kiterebye epwe epwe, sha none, sha, nutabe Madagascar. Vraiment, donc wagakwiye kumbwira ibyo ngibyo cyarangije kugera hano kuri tapika. Wowe utegereje ndacu wishyuye neza, injira. Ni karibu, karibu. Agora não vai karibu. Ko gasiki amubwira, ko gasiki, ubundi ugira ubwenge cyangwa utekereza hafi y'umufuka? Urazana meya akazi mu kazi, utumuhereza akazi k'ubuyede. Uzi ko badufungira mu kato k'umwihariko, handi so na nyoko batazanagusura? Hasi urebye ni ibiki cyangwa uvugana nawe akazi uri kugushoka? Aha, reka mugende murebe. Umva rero madamu, gusa ndabona usa neza ku buryo wanateza kampani yacu imbere. Urasa neza haba ku mabuno, ku matama, wowe reka sinakubwira. Ni ukuvuga ngo hano rero tugira condition tugenderaho ku mukobwa cyangwa se igitsina gore iyo uje gusaba akazi hano, ni ibibizo 50, 5 yonyine, tukaguhereza na poromosiyo ku buryo ujya hariya mu cyumba, umukozi w'Imana akakuramburaho ibiganza rwose, ukazatsinda ikizamini neza. Izo gusa nizishaka zibe miliyoni. Izo miliyoni. Nyarukira hariya mu cyumba rero, umukozi w'Imana akuramburaho ibiganza, ejo uzaza uje gukora ikizamini umeze neza. Nta kibazo. Kaka rwose numvaga nta musisi, ariko kino gifite amabuno ameze nka buti ya riti, ngiye kugikoma hafi. Kuko ushaka sikiki, ubundi ubwenge ushobora gukora kuri nyoko cyangwa bukora kuri so. Gusa amavuta unkuyemo, uzi ko narengeze mu iyerekwa none uruzi urungurambwa nk'igisamagwe. Sha, ni bibi cyane nibwo uri kumusigaye mwereka. Sha, musigare kugera ku rusengero mwambaye ikariso. Ngaho nimwakire ijambo ry'Imana mwari mwaryibagiwe. Neza.